Reka nitahire njye kuryama, ndebe ko umusonga wagabanyuka. Ngiye kureba wa musheri wanjye. Tumeze neza. Oh, chéri, uraha? Wari ujyana muri phone? Meze neza. Kuri twese. Wamburiye he? Nawe utakigirisha kuri phone habaye. Ari njye nawe wabuze cyane ninde? Ndaguhamagara ukanga kumfata. Ubundi vipi zawe? Pole rwose, ni akazi, igihe narangiza naniwe ugasanga nahise nsinzira n'ibitotsi wabikwiye. Ego ko none se kamubwire nyine, ndi kumva nshaka ibintu, ntabwo ntajya kubikora. Ah, ndananiwe cyane pe. Ariko ndakugira icyo ushaka cyose. Ewe, ndananiwe, ibyo wampa byose ntabwo byakunda pe. Sha, wambabarire ko ndi kumva nyine nshaka ibintu cyane. Eee, pole, ndananiwe cyane. Sha, nshaka ibintu, ntabwo si uri kumbona ngo nabe. Ndabikubonamo, ariko uzabwira undi munsi, ubu ndarushye cyane, natashye nkereye. Oya mama, ntabwo wabibona be. Oya, ihangane, uno munsi wihangane pe, kandi ntujye ahandi ujya kubishaka. None se kandi ubu wasanga unabinyine, kandi ubu mu kanya wajya kubitanga ahandi. Oya, nta wundi nabi, ntukababare kandi chéri. Oya, kandi nyimye ibintu kandi mbishaka, nshaka ko tujya gukora ibintu by'iminota ingahe, wenda nta iminota 30. Oya, ikibazo rega ni akazi, ntananiwe cyane, wowe nta kintu nagufasha nananiwe. Ndakwishyura 500,000 basi. Ya, ukanyishyura nzabiguhera ubusa. Sawa chéri, nane yazagira ikintu, kindi kintu wongera kunsaba n'umunsi wari uzi ko utari wabinkorera, turi kujyana. Uzabimpa undi munsi, nta kintu nzakwaka chéri nawe. Ariko nibeshye nkagusana n'undi mukobwa acu wambaye, mana yanjye, kankubwire. Oya, ntabwo byakunda chéri. Ndakunyatura. Tukarwanira mu rukundo, nta kurwana kuza. Ibyo se biba byabaye kwanza? Ku bantu bakundana ko cyane, nawe ntabwo unyizeye. None se ubwo winyimye, reka nitahire njye kuryama ndebe ko umusonga wagabanyuka. Nta kibazo, genda, uzagaruka nta muntu. Sha, sawa, bye rero. Sawa. Puh, kanihamagare undi n'ubundi uriya ntabwo yarampaye. So, meze ute? Wa mushere wanjye antesheje umutwe, ndamwihoreye, ariko niwe nari nikeneye wawe. Ahubwo bahuka, ndagukeneye. None se chéri, ubundi wa mugore wawe uko atari ari mwiza, azabifata bagiye twikundanira. Meze ute se? Umeze neza. Ubundi hari mu yari ari kuntesha umutwe, ibintu yankoreye ibintu bya Wazareka tukagumya tukikundanira, ko uzi ko nanjye akomeza ngukunda. Nanjye anyizimbaho igihe cyose rega shaka. Uzamubwire ko utamukunda, nanjye n'ubundi wakunze abona se hari icyo antwaye, twaturaberanye. Turaberanye, ariko aho Nta soni. Ma ese wandutse ma we, ntabwo nzongera ma. Uri gutereta wandutse ma. Mani mubiboneke ma. Chéri, mbabarira, ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera. Ntabwo uzongera. Tumaze kuvugana. Byagenze bite? Twari Umva, uri kurya umuntu muha buri kimwe, arangije aca inyuma mu kanya, ndamusabye n'ibintu arabinyima. Koko niko biri, niko biri. Aganya n'abagabo batsinda. Niko biri. Arambeshya. Niko biri, kuki ubesha umwana w'abandi nuko biri? Oya, nyabyo kukubeshyera uyu munsi ntabwo. Oya, reka tubisubire. Ahubwo nsubiza amafaranga, ejo bundi muha 30,000,000. Baguhaye n'amafaranga ashaka, ibi bintu ntabwo bikwiye. Aya mafaranga ntayo yampaye. Ntayo wamuhaye? We mana we! Umukobwa agere n'aho agupfukamira wowe? Oya, nta mafaranga yo nakiriye. Nta Ntayo. mafaranga naguhaye? Reka, ntayo. Nayo? Cyane. Yesu, mana Nta yanjye! mafaranga y'uyu nakiriye rwose. Mana we! Ihangane rwose, nta mafaranga yampaye.